Hello, ndongeye mbahaye ikaze nk'uko bisanzwe muri aka kanya. Nk'uko mubizi mba mfite ingingo zigiye zitandukanye tuba turi buvugeho muri aka kanya. Gusa ushobora guhita wibaza ati ingingo y'uyu munsi yo iteye gute, ni iyihe, tugiye kuvuga ku biki? Muri aka kanya icyo ngiye kuvugaho ni ikijyanye na polisi y'u Rwanda, cyane cyane mu ntara y'Amajyaruguru, isigaye irara ifata abantu batwaye amagare, none amagare ya siporo. Nkuko wenda dusanzwe tubizi, polisi yacu yafataga amagare, ariko cyane cyane amagare y'abanyonzi. Amagare y'abanyonzi niyo yafatwaga kubera ko abanyonzi iyo barengeje saa 12 bakiri mu muhanda, bivuga ko habaho guteza impanuka zigiye zitandukanye bitewe nuko nta matara ibinyabiziga byabo biba bifite. Bityo abanyonzi bagafatwa, amagare yabo akajya kubikwa. Ubu kibikurikiraho nabyo tuzaba tubivuga. Gusa ubu wenda igiteje inkeke abantu bagiye batandukanye muri aka kanya ni ikijyanye no gufata amagare ya siporo. Dusubiremo nta magare ya siporo. Murabona abanyeshuri benshi bo muri kaminuza ya hano Musanze, murabizi ko kaminuza hano Musanze nyinshi abazigamo ntabiga bataha, kuko ariko bimeze. Abiga bataha, murabizi mu buzima bw'abanyeshuri kuri ubu, abanyeshuri benshi bakunda gukoresha amagare yabo nka means of transport, mu rwego rw'uko wenda baba baje gushabika hano mu mujyi wa Musanze, baba baturutse mu bice bigiye bitandukanye. Hari abaturuka gukora muri Nyabihu, hari abaturuka za Vunga, hari abaturuka mu Kinigi, hari abaturuka za Cyanika, Rugarama, muri Burera, hari abaturuka mu bice bya Gakenke nka Rwaza baje kwiga muri kaminuza hano Musanze, kuko niyo kaminuza twakwita ko ariyo kaminuza ibegereye iri hafi. Ntago ari imwe, hari nyinshi zigiye zitandukanye. Abanyeshuri akenshi na kenshi wenda bafite uturimo bakora, biga ama session za evening, biga session ya evening. Session ya evening mu kuyirangiza irangira saa 2:30. Abanyeshuri ubwo nibwo guparamira amagare yabo ya siporo ngo berekeze wenda ku macumbi yabo aho batuye agiye atandukanye, cyangwa se aho baturutse ku manywa. Hanyuma pandagare ntiyujuje karibira mu modoka yabo, yirukansa abo bantu batwaye amagare ya siporo. Avuga ati kagira inkuru rero, umuntu agiye ku gare. Byavuzwe ko iyo umuntu afashwe, niyo makuru ahari, yakomande y'ibihumbi 20 yose. Amafaranga ntago ari make, amafaranga ntago ari make waguramo umuceri wa kigori, nubwo nayo iri guhenda yimaze kuzamuka. Igare ubwo ni rimwe, uritwaye pandagare iramwirukansa kugeza imufashe. Hagati aho niba atekereje akavuga ati gare ryanjye bagiye kurifata kandi baranyaka amafaranga 20,000 ntayo mfite, arashidika. Ubwo yirukanka pandagare ngiye muri inyuma imwirukanse. Twe nk'abanyamaguru ubwo nahura naho twe paraduhotaza aduteza impanuka, cyangwa se nawe bibe byamuviramo impanuka, gongane n'iki n'indi modoka. Wenda ibyo ntago bibaye, ntago gonganye imodoka na nubwo tugunze. Arajya kubise borudira, arenze umuhanda, aguye muri rigori, aracika guritse ibisebe cyangwa se aravunaguritse. Icyo kintu mugitekerezeho, mukirebeho kandi rwose mugihe imbaraga. Ibyo ntago wenda bibaye uko ari bitatu, ntago tugonze, nta nubwo agonganye n'imodoka, nta nubwo aguye muri iyo rigori wenda ngacika ibisebe, pandagare biramufashe. Pandagare niba imufashe, niba atari umunyamahane ngagira wenda ibigambo avugaho ngaho, atangira kubahuka abapolisi cyangwa se no kuvugana kamera nyinshi bamutware, hari muri mabuso araribaha baritware. Iryo gare batwaye bararijyana hehe? Kuri polisi, hari akunoza kuri station yabo. Uwo muntu ubwo birangiriye aho we na polisi. Ubwo igikurikiraho ni uko uwo muntu niba aturuka mu ngendo nyinshi, wumva nkaho hose twagiye tuvuga abanyeshuri baturuka, twagerageje kugenekereza kuvuga, hari uturuka mu Kinigi, hari uturuka wenda nka hehe nko mu Gahunga, tufatuye. Uwo muntu ntago ari bubashe kugera mu Gahunga kuko wenda nta bundi buryo bwa transport afite, nta bundi buryo bwo gutega afite.
nta n'amafaranga wenda afite, kuko murabizi muri kaminuza ubu ngubu abantu bishyura par module, bivuze ngo hari n'umuntu uba adashoboye kuba yabona amafaranga neza ku gihe yo kwishyura iyo module, hari n'uba ufite amadeni atabarika, yiga avuga ati wenda ejo buzacya nayabonye nyabahe, yakumvikana na principal cyangwa se n'abandi babishinzwe muri finance bakamworohereza. Benshi muduteze amatwi n'abatureba ndabizi bamwe muri mwe mwanyuze muri kaminuza muzi ubu buzima. Umunyeshuri yatswe igare mu birometero, wenda yari bukore ibirometero hagati y'10 na 15, ariko ugare wenda bite n'ahata. Uwo muntu nta yindi obusiya asigaranye usibye kuvuga ati wenda pari hazari ngiye kurara hano mu migezi, ndare mu bishanga cyangwa se mu bigunda, cyangwa se subire ku ishuri kuri university ariho njya kurara. Murumva icyo kintu? Uwo muntu wenda niba ataha mu Rugarama ashobora kuvuga ati wenda kantera igitsi ngende, niyo yaba saa 6 z'ijoro ndagerayo. Mu Rugarama muharebe, ni ahantu moto nijoro ishobora kuguca 5,000 cyangwa 4. Uwo muntu arakandagiye havuze ati ntabwo ndi burare hano hose, n'imvura ya hanze nijoro ntabwo nayivamo, nta nubwo nasubira wenda ku ishuri. Kanaye aragiye ahuye n'abagizi ba nabi, bano bantu usigaye batera amakaci babaye benshi, noneho sinzi iyo baturutse, babaye benshi. Habona ari n'ururara ruryamye ugiye guhita ruvuga ati umutima afite cano nzamu. Oya, mworoshye, ni abantu benshi ndagira kuri cano, ntuzanzize ubusa, nta mpamvu rwose. Noneho akutanye n'abagizi ba nabi, baramubwira ati ibyo ufite byose ka chini shyira no hasi. Nawe yatekereza akavuga ati ubu buzima wenda nifitiye 10 ku mufuka naribuza shire hejo nkajya kuzana igare ryanjye, none naryo bagiye kurijyanira agatsi 10, telefone utayibagiwe. Akavuga ati abantu ntabwo ndemera ko abantu ntwara amafaranga yanjye ngiye kurwana nabo. Arwanya nabo kuko ari igihiriri, baramuhitanya. Icyo kintu mucyumve neza, mumanze mwumve uruhande uwo muntu arimo. Arababaye, atwariwe igare kuko nyine yarasigaranye 10 wenda ku mufuka cyangwa n'iryo afite, ari kuvuga ati ejo wenda nari kuzabona uburyo bwo kwishyura fine y'20,000 kugira ngo nsubizwe igare ryanjye. Ahuye n'abagizi ba nabi, ariko naryo bagiye kurijyana na telefone bayijyane, atingiye kurwana nabo, nta yindi obusiyo isigaye. Arwanye nabo, baramunesheje, baramwishe, atwaye n'ibyo nyine birumvikana. Uwo muntu ntago ageze amahoro muri gahunda yimikijwe imbere yagira amahoro. Polisi hori ishishikariza abantu kugira iki amahoro, ni gahunda nziza, ariko uwo muntu usageze nta nubwo ageze amahoro, kuko kereka niba ari mu ijuru wenda agiye akaba ari hageze amahoro. Gusa biba bibabaje kuko uwo muntu mu byabaye nyirabayazana yuko agendesha amaguru bikamuviramo guterwa kaca arimo gufata igare rye, kandi ni igare rya siporo wenda ryujuje ibyangombwa rifite itara. Sinzi icyo polisi ishingira ifata amagare ya siporo. Ubwo murumva iyo serikire y'ubuzima abanyeshuri bari kubamo. Abenshi bataha nijoro nyine bakoresha amagare kuko nta yindi meaning, ko ntago yakonga kuzana imodoka ayifite, ntago yakonga kuza kuri moto ayifite, ni iryo gare afite. Ko n'amagare afasha abantu kandi mu buzima bwa buri munsi, ugasanga umuntu ataha iyo bigwa, ariko kubera afite igare bimworohereza kuza hehe mu kazi ke kandi akagakora neza. Mu buryo rero bwo kugira ngo byibuze iki kintu njye nakibonye nkanjye agenda karanyica, mpora mbibona kenshi kuko nanjye ni mu bantu bagerageza gutembera nijoro, agenda karanyica. Ndavuga iki kintu wakivugaho byibuze, nubwo ijwi ryanjye ntabwo riraba rinini, ariko ndi kumwe n'abandi bantu nkamwe, iri jwi dushobora kurigeza kure, byibuze hakabaho no gutabariza aba banyeshuri. Ko umunyeshuri nk'uyu watswa igare rye muri ubu buryo, igare rye rigiye kugenda rishyirwe hariya mu yandi magare kuko afatwa ari menshi, ntabwo ari iry'umuntu umwe. Igare rigiye kugenda rishyirwe hariya, imvura irinyagire, izuba ririvireho, ryangirike nyine nk'ibindi binyabiziga nk'uko bifatwa, yaba imodoka, amamoto n'ibindi.
kuntu bishyirwa hariya polisi aho ibishyira, imvura ikabinyagira, izuba rikabiviraho, ugasanga niba ari ikinyabiziga cyawe waratinze kujya kukireba cyarangiritse. N'amagare ni uko nguko. Mu gutinda rero kujya no kurireba havamo icyo bita ko ryamaze igihe nta nyararo kigira kigashyirwa mu cyamunara, nabyo bigomba kuzarebwaho, kuko niyo byashyirwa mu cyamunara bari amagare menshi, sinzi niba ba nyirayo hari icyo bagenerwa, sinzi niba banamenyekana, kubera ko n'uburyo amagare afatwa y'abo bantu afatwa mu buryo nuko umushikuza igare nta kumubaza umwirondoro, nta kibakubise ku modoka pa igare bararijyanye, nta nubwo bakurikiranye ngo bamenye ngo uwaje kurifata ese niwe twaryatse, kuko hashobora no kuza n'umuntu utari nyiraryo akaza gufata igare ritari irye. Ibyo rero ni ikintu abantu benshi cyane cyane njye nabonye kirambabaza, ndavuga nti nzakivuga ahari abandi nabo bazagenda batanga ibitekerezo bitandukanye kuri iki kintu, turebe koko hakorwa iki. Bigiye kuba nka bya bindi abanyonzi nyine byavugwaga ko bateza impanuka mu muhanda, ari bo ba nyirabayazana mu muhanda hirya no hino birirwa bateza impanuka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Gusa His Excellency nk'umubyeyi yakoze analize, arareba aravuga ati koko ese aba bantu bose bavuga ko amagare ateza impanuka, amagare ni ikibazo, amagare ni ikibazo, n'umwanda mu muhanda n'ibindi nk'ibyo, no kugira ngo abantu babe abashomeri ibihumbi birenga 10 by'abanyonzi dufite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bakora akazi k'ubunyonzi kabatunze, mbabwira ngo respect ku banyonzi, banze kwiba, banze kujya mu byo gutera amakaci, bakavuga ati twebwe tuyoboka inzira y'imbaraga isaba imbaraga, twebwe twinyongera. Nabwo muzi ko byari byahagaze. His Excellency nk'umubyeyi yarareba arakora analize avuga ati ibi bintu ntabwo byakabaye koko bimeze gutya. Niko gukomorera amagare, avuga ati amagare mu biteza impanuka ntimukagira impamvu amagare, kuko impanuka zo ziraba amanywa nijoro kandi ntabwo zose ziba ziterwa n'amagare. Nuko abanyonzi barakomorerwa basubira mu kazi kabo, kandi n'ubu hari abantu biteje imbere kubera iki? Kubera gukora ako kazi k'ubunyonzi. Kandi nanjye icyo nzi neza nuko muri ripoti zose zitangwa na polisi amanywa nijoro, ripoti zigiye zitandukanye hirya no hino mu gihugu, atari na hano Musanze gusa, mu gihugu, impanuka ziterwa n'amagare ya siporo nijoro ni hafi ya nazo. Umburanya cyangwa se uhakana najya ku mbuga zitandukanye, yaba iza polisi, yaba izigiye zitandukanye ku macano agiye atandukanye avuga amakuru y'ibyabaye mu gihugu, cyane cyane byerekeye n'impanuka, arebe impanuka ziterwa n'igare rya siporo urasanga ari gakeya niba byaranabaye. Gusa n'ikindi twanashingiraho, ntabwo twavuga ngo amagare niyateza koko impanuka nijoro. Impanuka zirirwa ziba turazizi, zitanaterwa n'amagare, bidafite naho bihuriye. Kandi icyo nanone nzi neza, nta muntu n'uyu n'umwe ubyuka mu gitondo akambara akatsa imodoka, niba ari ukwatsa imodoka cyangwa igare rye akarihanagura akavuga ati ngiye mfashe igare ngiye kujya guteza impanuka mu muhanda. Ntawe, ntimukatubeshye. Ntawe, nta muntu n'uyu n'umwe ubyuka mu gitondo avuga ati ngiye guteza impanuka mu muhanda. Kandi impanuka ziraba, kandi uko ziba ni ibintu bisanzwe, biri normal, ibintu bisanzwe. Ntago impanuka umuntu ayitegura ngo ayiteganye ngo avuge ngo ngiye kugenda nteze impanuka hariya ngo ari byo bimuzindura. Ramutse anahari uwo muntu yaba afite ikindi kibazo mu mutwe, cyangwa se byaba biri difficile, nabwo yashakirwa ubundi buryo nanone bwo kugira ute bwo gusayitiwe. Gusa ikintu ngewe nanone kirushaho kunshengura, watse umuntu 20,000 uri kubifata nk'aho ari ibiceri 200 uri kwaka umuntu. Muzi ubuzima turimo kubamo hano hanze, ubuzima buri hard too much, ubuzima buri kurushaho kuba bubi cyane, buri hard too much, hahandi usanga umuntu yabaye nk'ikihe, kurya ari rimwe mu minsi 3. Umuntu wagerageje kugira ute gufata amafaranga yakorewe uwo munsi n'ukurikiyeho, byibuze ubwo wa gatatu akabona hari icyo yaguramo. Ko gukorera amafaranga ku munsi atafite icyo yaguhahiramo, nta n'icyo ari bukumarire,
nabyo ubwabyo niyo si turi kubamo, kandi niyo turi gukomeza kubamo izakomeza, wenda Imana ubwayo ikazagera ikavuga ati ibi bintu reka bigende gutya. Ariko kugira ngo byibuze mu buzima tubayemo buri hard by now, bamwe mu bantu bagombye ko badufasha, bafasha abaturage bacu, borohereza umuturage, bamufasha kuba tuvuge muri ibyo bibazo arimo by'inzara, inzara idasanzwe twese turimo mu gihugu cyacu, ahubwo bakongeraho ikintu cyo kumukanda ngo bamukuremo na twa tundi yabashije kuba yakorera. None ufasha umunyeshuri umwatsi 2020, uwo munyeshuri kugira ajya kwiga kaminuza avuga ati kanze nige nzabe umuntu ufite literacy cyangwa se uri educated, wagize muri kaminuza, byibuze biramusaba ko we n'umuryango we bigomwe ikintu kijyanye n'amavuta, ibiryo byiza, ibijyanye n'amamesa, ibintu byose bituma mbese yarya neza, twakwita ko ariye neza, kuko kurya neza nabyo bifite izindi meaning. Kwita ko ari umuntu uriye neza, nyine ibijyanye no kurya neza no amavuta n'ibindi nk'ibyo, ahita bisezeraho kugira ngo yige kaminuza. Benshi murabizi, sinzi impamvu bamwe muri mwe ari namwe muheraho mubyirengagiza mukanda wa munyeshuri. Uwo muntu umuryango ubaho nabi mu rwego rwo kugira ngo uwo muntu yige kaminuza yirangize, abone byibuze ari umuntu wize kaminuza, byitwa ko ari umuntu wasomye. Ubuzima rero abari kuba amaterateranya kimwe ku kindi, agereka igiceri ku kindi, agereka igiceri ku kindi kugira azishyure model. Murabizi ko muri iki gihe nyine ni pay model, wishyura isomo, nabyo ubwabyo biba bitoroshye, biba ari ibintu bigoye sana. Uwo mwatsi 2020, uwo muntu ubuzima ari kubamo, ubwo aka kanya itekereza umuntu udafite shinge na rugero watsi 2020, noneho wenda aranaje, wenda yabonye, ndavuga ku bagize amahirwe yo kuyabona, aje kuyagwa, ariko uburyo nabwo yakirwa hariya. Niba ari n'umuntu wenda tuvuge n'urugero ashobora kuba afite akazi afite umubosi akorera, bitewe nuko wenda babanye, ashobora no kumubwira ati hari ubwo ndavuga kuri bandi bazima, ashobora kuvuga ati kangureze uruca rw'isaha ugende ukemura ikibazo cyawe, uzana igare nta kibazo. Aragiye yageze kuri polisi, igare rye batinze kuri muhereza, isaha irarangiye 2, bamubwira ati tegereza, bayafasha bakoze night, abakoze ijoro ntabwo bari bazi, cyangwa se bagiye handi muri duty zitandukanye, bategereze nibaza baraguriza igare ryawe, cyangwa se ngari nawe n'ibindi nk'ibyo. Umuntu ya saha yumvikanye na boss irarangiye, isaha ya 2 irarangiye, isaha ya 3 irarangiye, ategereje uwo muha support yarazanye n'amafaranga, bimuviramo gushwana na boss we. Niba ari umubosi mwiza, mubwira ati uwo munsi ngiye kugukata, rangiza ibibazo byawe kwirirwa garuka mu kazi, ngiye gushaka umunyakiraka wenda gukomerezeho, ejo nibwo uzagaruka mu kazi. Ubwo uwo ni umubosi mwiza. Undi arakubwira ati genda ugiye, ndumva uri umuntu utumva, kandi mu by'ukuri uwo muntu utabizemo uruhare, nta ruhare n'uru yabigizemo, akaba avuye ku kazi gutyo. Utekereza uwo muntu ari gutekereza gute? Tugerageze wenda tujye mu rukweto rwe, nubwo bitanashoboka. Bamwe na bamwe habaho nka wa muntu uvuga ngo inzara iraryana, ariko atarabumva n'inzara, meze nka wa mukire bakinisha muri filime, ari umukene ariko abizi ko ari umukire, ataraburara, atarabwirirwa, atanabizi, gusa akakumvisha ko inzara iryana rwose kabisa. Wabikubwira neza nuba warishwe n'iyo nzara. Ibindi mama uvuga bari amasinema, bari filime, abari inkuru uri kuvuga utarimo, utazi utabayemo. Iyo umuntu nyine avuga inkuru atabayemo, ayivuga uko ashatse, ahari ubutinde ntabwo ashashira, ahari amagorane ntabwo ayitsindagira ngo abyumve. Ariko ishyire mu rugero cyangwa ujye mu ntekerezo z'umuntu aratekereza iki. Niho hava ba bantu bibirara, kuko wenda avuye mu kazi, bose asamwirukana bivuye kuri rya gare rye, nta n'iryo abonye. Uwo muntu mwumve urwango atangira kurema muri we. Mwarangiza abantu bamwe na bamwe bati kuki tubona abantu batera kaci barabaye benshi baturutse he? Icyo kintu ntibakibaze wenda ngo bagicukumbura gikora ama analyse, byuze bahabeho follow up, bakurikirana bavuga ati ese ko turi kubona abantu benshi bari kurushaho kujya mu bugizi bwa nabi, batera amakaci, bahinduka ibirara n'ibindi nk'ibyo.
biterwa n'iki? Bituruka kuki? Akenshi na kenshi bituruka mu mpamvu zidasanzwe zitanasobanutse, zimwe na zimwe nk'izi ngizi zikorerwa abaturage. Umuturage ntago gahunda zigishyirwaho nk'izi ngizi zishyirwaho n'ubuyobozi, zimwe na zimwe nk'ibi bintu byo gufata amagare bimariye iki umuturage mu by'ukuri? Muravuga ngo ni mu rwego rwo kugira ngo mumufashe kugerayo amahoro mbese cyangwa bimurinde impanuka, ariko muri kumuca amafaranga yakaba yamusapotinga mu kugira ngo surviving abeho, wenda uwo munsi awirenze Imana nibikunda amena ukundi, ugasanga uyamwatse nkaho uri kumwaka igiceri cy'ijana. Ishyura, murara mupakira amagare, uburyo mufata amagare ntimwita ku muntu, birangiraho mu mufatiye nyine igare. Iyo mwamaze kurishikira veni aba yinje deja, aba yarangije kubarwa, kandi ntimujya ku rundi ruhande aside y'uwo muntu. Byiza ngo umuntu arebe ese umuntu twatse igare arataha gute, wenda ngo umuntu aratekereza kuri icyo kintu, muvuga ati ko tumwatse igare akaba agiye kugenda arataha, iyo atashye ni hehe aragerayo? Ngo umuntu wenda araye mu marigori mu migenda itandukanye, byibuze mwe mujye muravuga ati uyu muntu tumutwariye igare reka tumugeza mu rugo, nubwo nabyo atari ngombwa. Cyangwa se habeho kuvuga ngo twebwe tujye kuzuza amakaribira imodoka zacu nijoro muri gahunda ya Gerayo Amahoro, kujya tujya hariya tuyitera ku makaminuza atandukanye, buri munyeshuri rwego rw'uko tugira ngo Agere Amahoro, tumushyire mu modoka tumugeze iyo ataha, undi gutyo undi gutyo undi gutyo, nubwo nabyo byaba bya consuminga karibira nyinshi, ndetse hakabaho kudindira kw'ibikorwa bimwe na bimwe bitewe n'iki, n'amafaranga akoreshwa mu gucyura abanyeshuri, nubwo bitari ngombwa, ntabwo biri ngombwa. Ibyo ni nko kwivugira nyine, mvuye kubivuga gutya kugira ngo nabyo turebe ko byibuze byaza bigafitinga, ariko ntacyo biri gufasha byafasha. Icyiza kiriho rero, mu rwego rwo kugira ngo umuntu agire amahoro, mumureke atahe. Ntabwo iryo gare rya siporo rirateza ikibazo, kandi niyo cyagiteza ni nk'uko nabyanaba. None se mwebwe polisi imodoka zanyu ntizigonga, ziragonga zigahitana abantu, ni ibisanzwe. Impanuka ntawe umuntu uyipanga, nta n'uwitegura, nta n'uvuga ati ngiye guteza impanuka. Oya, ni ibibazo mu bindi byago biba byashatse kwizira. None mwebwe muti turafata igare, ese ibyo biramarira iki abaturage? Ese iteka n'iteka tuzajya dutegereza ko ikibazo gikemuka ari uko perezida yaje? Tuvuga ati perezida wacu tuzaruhuka ari uko aje? Koko dufite abantu batekereza neza nk'uko His Excellency nawe adufasha agakemura ikibazo, kandi abaturage bakabaho bishimye. Abayobozi muri mwe habuze n'uyu n'umwe, ndavuga ubwo nyine mu nzego zibishinzwe zishyiraho izo ngamba zo gufata amagare n'ibindi, habuze n'abatekereza byibuze bavuga ati iki kintu kibongamiye abaturage tukihorere. Ubu tuzategereza tuvuge tuti iki kintu kizakemuka ari uko perezida tukimubwiye, cyangwa se abaturage bageze ubwo basakuza cyane bijye ku bitangazamakuru bitandukanye, perezida bibone gukemuka? Namwe harimo abayobozi batekereza neza, bakabaye bakemura iki kibazo kitaragera kuri perezida. Mu mwikoreza ibintu byinshi, perezida ntabwo ari ngombwa ngo azakemura utu tubazo turi hano hasi down. Mwakiretinze ubwanyu, mwakiretinze utubazo, none koko perezida ari ugaruka avuga ati ngiye gukemura turiya tubazo, ari mwe mwabikereye koko? Ibyo bintu mwagombye kuba muri mukavuga ati ibi bintu bimariye iki muturage? Kumufatira igare bimumariye iki muri aka kanya? Mukabikemura bitarazamuka ngo binagere no hejuru. Agatsinda wenda sinzi niba haba harambirijwe ayo mafaranga 20,000 acibwa buri gare nka fine, wenda akaba ari yashirwa imbere akavuga ati nta yacu niki, nubwo ntabishinje uwo ari we wese cyangwa se ngo mishingireho. Gusa njye mba mbona ari byo nyine bisa nkaho byishimiwe gufata umuntu bakamuca fine, kuko urebye imbaraga bashyira mu gufata igare nta na rimwe riba rigomba kubacika. Baba bakani bavuga ati igare turifate ko byasa kose, uwiruka tumwirukanse, ugerageza guhungira mu mavene bakagusangayo. Ewana abandi bakemera akambara civile bati turayafata. Imbaraga mushyiramo zagombye kuba zifite ibindi zikora, zagombye kuba zifata abantu batera kaca, ahubwo mwebwe mukambara civile nk'uko mubigenza, nane mukagenda nka kigenzi nk'abandi, uguteye kaca bagenzi bawe bakahita bamufata.
byibuze icyo gihe byakoroshya ibintu, tukavuga ati hari ingamba zafashwe na polisi kandi koko ziri korohereza abaturage. None gufata amagare biri kwiriza abanyeshuri mu mihanda, bikabaharaza mu mihanda. Ese koko mubona ari byo byagakwiye kuba bikora? Turabizi namwe muri mwe harimo abantu baba ari ababyeyi babitekerezaho koko banumva n'ibyo tuvuga, ko ntabwo tubivuga twigometse, nta nubwo tuba twigambiriye ikintu kibi, nta nubwo ari gupfobya no kuvuguruza umuyobozi cyangwa se cyashyizweho namwe, ariko byibuze mukabona ugutakamba k'umuntu n'impamvu ari gutakamba yayisobanuye nk'uko ndi kubivuga, byibuze mukaba mwaheraho mugira mute mworohereza umuntu, mworohereza abanyeshuri n'abantu bagenda ku magare yabo ya siporo nijoro. Kuko niba hariho inzogera akaba ari itara, bitewe n'aho ataha, mwagombye kuba mworoshya ibintu byo kuvuga ngo igare muraritwaye, hagambiriwe gusa bya 20,000 aciribwa nka fine. Abayabuze nyine amagare yabo burira hariya n'ubu haragihari, ababishaka muzanyureyo hariya kuri station za polisi, muzahasanga ari amagare menshi yafashwe, ba nyirayo nyine babuze ubwishyu, yaboreye aho ngaho, andi yapfuye yangiritse nabi, azashyirwa mu cyamunara, kandi amafaranga ntago nemeza neza niba bazayaha nyir'igare, kuko ntago hari n'igihe baba batamwibuka, no ese ko ari umuntu baba bafashe nijoro, nta myirondoro ye bandika, nta kibari kubita mu modoka ikagenda muri pandagari. Niyo mpamvu bikiri hadi, niyo mpamvu rimwe na rimwe hari ibintu biremerera abanyarwanda, ariko nyamara bitagizwemo uruhare n'iki n'ubuyobozi bwo hejuru, ahubwo abo hasi akaba aribo bakireye utuntu dutuma abaturage basara. Umuturage ari gusavayivinga, ameze nk'uvuye nk'ukize, uri guhumeka insigane hafi no gupfa, ako uramufashe uzare nk'iponje, eponje irimo amazi menshi, tuvuge wenda ibaye solide, uramutse uyigize ikaba solide, ponje aba ari nini, ariko uzarebe iyo utagenda uyikanda ukamuramo amazi, niyo yaba ari umusego wo mu ntebe, gira ukawufata mu kiganza, kuko deja washizemo amazi, nta zindi mbaraga ufite, nta n'ubundi buryo bwo kwinyagamo. Rero n'umuturage nukomeze, umuturage ntacyo kurya afite, inzara iri kumwica, aho kugira hakiriwetinga uburyo yafashwa mu kuba yasabibanga, cyangwa se n'uburyo wenda nubwo bitahita bikorwa, habeho no kumworohereza nyine, ubwo nyine niba atahatahe neza, niba ari utwo afite aturye, nta muntu abongamiye, umushize muri ka yo kubura uko ataha, abura harara, agende bimuviramo kumuniga, bamutsindaho. Urumva ko ibyo bintu ubwabyo biriteza akaga kadasanzwe. Niyo mpamvu rero tuba tugira ngo byibuze tuvuge akantu katubongamiye abaturage, byibuze turebe ko kagira ute kakosorwa, cyangwa se byibuze katanga ituze. None se urabona umuntu afite ibibazo, imibereho irakomeye cyane, mukurikirana ibirara, hari ibintu byinshi byo gukora bihari, mukurikirana ibirara, mukurikirana abatezi ba kacu, mujye mu karitsiye, mufata abantu bose mubona bari kugenda, mubona muri gukeka, uvuga ati uyu muntu urava ukajya he, abereka ibyangombwa, abereka aho ataha, n'ababesha ati naha mumuherekeze mugezeyo, karibira muba muyifite, n'umubona adasobanutse mube mumubitse, byibuze bisobanuke mu gitondo, aho kugira ngo uze ufate umuntu witahiraga neza avuye gupagasa, niba afite uburyo umufatiye igare, wa muntu koko mu bitekerezo n'inzara iri hanze, wa muntu ufashe 20,000 birava hehe, yakoreye angahe? Ese koko simwe rimwe na rimwe mutuma abantu batekereza ibintu bitari byiza, kuko ubitekerezo nk'ibyo bikomeje kujya mu muntu akajya umujinya, yani wumva ngo umuturage akusa umupolisi cyangwa se yisha umupolisi, nabyo nubwo bitari ngombwa, mwa baturage mwe mu byumve, ntago ari byiza. Warangiza ukavuga ngo byaturutse kuki, ngese ngo uyu bantu ngo kuki abaturage babaye gutyo, uza umujinya uba wamuteje buriya, kuko wowe wumva nta kibazo, wa muntu araho, we uri butahe mu modoka, imvura yabigwa yabitagwa, yaba ari yandi y'amahindu yaba itari y'amahindu, urataha kuko wenda uri bugende mu modoka yawe, cyangwa se iya leta y'akazi.
umunyeshuri we ari bugende ku gare, imvura yahita itahita, ubwo nyine nawe abona nta yindi option ihari, agenda mu mvura ku gare rye. Ibyo we ntabwo uragenda mu mvura, nta nubwo ubizi, nturajya mu mvura ngo ikunyagire, nta nubwo ubizi. Ni nko kuvuga ngo nyine wishwe n'inzara, nta nzara uzi, byose umuntu yavuga inzara ukayumva. Reka kandi stoke zawe iwanyu zifinina, urugo rwawe stoke zawe ziri gufinina, kandi amafaranga ari kwinjira amanywa nijoro kuko uri gutegura ibigomba kuyazana. Warangiza ukavuga ngo umuturage uzamenya ababaye gute se? Ntabwo byakunda. Uwo muturage ahanyunga igare kuva hano kugera hehe nk'irwaza avuye muri kaminuza, ubwo wenda yiriwe ari gushakira hano mu mujyi, aravuze ati kanige byibuze niyongera ubumenyi, dore akazi ka leta kabaye danje, ariko mbe mfite ubumenyi byibuze ntawamenye ejo n'ejo bundi. Wowe uramufashe utwaye igare rye. Hari ibintu rimwe na rimwe bikorwa bigatuma abaturage ari ukuntu bahinduka, bagira imihindukire mu mutwe. Nk'uwo muntu rero wenda yagira ikintu avuga, polisi rimwe na rimwe harigiye wenda bivamo ko n'uwo muntu ari igisari, twabyita ko ari nko gukabura mu mutwe bitewe n'uko batwaye igare rye, akaba ashatse kurwana n'abo polisi bagahita bamurasa. Ese koko icyo kintu urumva ubundi kiba gikwiye koko? Hanyuma raporo zigakorwa, tuyu muntu yarwanyije abapolisi, hanyuma baramurasa arapfa. Byaturutse kuki? Ese ibyo bintu birebwaho? Ese byaturutse kuki? Ntabwo icyo kintu cyarebwaho. Rimwe na rimwe hari ibintu biba ariko bamwe mu babiteje akaba ari bo bigarukaho, ariko bikagira n'ikibazo kuri rubanda, sosiyete, rubanda nyamwinshi. Icyo kintu rero polisi ni ikiyeho. Utuntu nk'utu dukorwa, ndumva nta ibintu rimwe na rimwe hari ibintu bikreatingwa ari ibyo kugira ngo bibyazwemo amafaranga, nta rundi rukundo ngiye mbibonamo. Kuko gufata igare gutyo, ufashe igare ry'umuntu, nyabuneka abaturage, nyabuneka bavandimwe, tugerageze akantu tubona katakorwa neza, tukavuge wenda byibuze His Excellency we nk'umubyeyi niwe ushira muri analize, tuba twizeye n'ubundi ababo tatuzi ko n'ubundi nubwo byaba bimeze gute, His Excellency ari we uzaga byibuza akavuga ati aba bantu mwakoroshya gutyo mushireho inyorosho. Naho ibindi byo bitari ibyo biratuvuna kandi biraguye. Njyewe nkunda kubibona cyane, ndi rubanda rugufi nk'abandi bose, ariko abaturage barababaye. Nikomeza gukreatinga utundi tuntu, inzara irahari, ngo mu creatinga utuntu tubakuramo amafaranga ya hato na hato rimwe na rimwe bidasobanutse. Ko gufata umuntu igare rye birababaje. Buri iyo ndi kubivuga mba numva nishize muri urwo rugero rw'uwatwariwe igare akakwaye amafaranga, uyabona bitoroshye. Ariyo mpamvu mba numva ku gahinda nyine neza cyane. Ariyo mpamvu nafashe n'uyu mwanya ndavuga nti topic y'uyu munsi ndi buvuge kuri iki ngiki kijyanye n'amagare polisi y'irwifata, himirijwe imbere gusa kugira ngo afatwe akurwe mu muhanda, hanyuma abanyirayo baze gutanga fine y'ibihumbi 20. Ariko sinzi n'agahinda. Reka tugerageze ahari wenda Imana n'abayobozi bacu bo hejuru batari hano hasi, siko baba badufitiye byinshi byiza kandi badutekerereza, bahora badushabikira. Ndabashimira mukomeza kudufasha kandi mukomeza mukaturindira n'umutekano, mukomeze mudufashe kandi mutworohereze. Turabizeye kandi twiringiye ko byibuze nyuma yo kumva amajwi yacu no kurebwa ko icyakorwa, niba koko izo mpanuka ziterwa n'ayo magare koko akaba ari byo bishingirwaho, nk'uko iyo ubajije bamwe babigusobanura cyangwa se babikwibira uko bashatse, nabyo bizasobanurirwa abaturage, hanyuma hakorwe hashyiriweho ubundi buryo bushobora gufasha abaturage, byibuze byagira uko bigira ute bisobanura. Naho mwidufatanya n'inzara, mureke dukomeze byibuza kuko turi guhumeka, nikabe ariko kanyu
dukomeze tugahumeke. Imana nibishaka izagira gutya yoroshye ibintu, twongere wenda ubuzima buse nkaho bwongeye kugira gute kuvaho akandi karongo, twiyongeraho akandi karongo nako byibuze abantu bongere ntibongere guhumekera mu kwaha, byibuze bongere bahumekere mu nda, kuko ubu ngubu bukene buriho urugi gufungwa n'umunani, hakitabazwa n'abo ku gasozi bose kugira baze bafungure urugi rumwe bitewe n'inzara ihari, ko abantu bose bo muri urwo rugo nyine birumvikana urugi ruba rwabananiye kurufunga kuko nta mbaraga bafite. Mworoshye rero, mworohereza abantu, mwikreatinga utuntu tukuramo abantu amafaranga twa hato na hato, nta kintu biri gufasha abaturage, kandi byitwa ngo mukora abaturage, ubwo si ibyo n'ibiki kirageze rwose. Murakoze, ndabashimiye kubera ko nizeye ko muri ababyeyi kandi mwumva byibuze mukaba mushobora gufasha ababatakiye mu gihe koko mubona ko ibyo bintu byakunda kandi nta n'icyo byakwangiza, mukaba mushobora kudufasha kandi turabashimiye kuko muri ababyeyi. Mugire ibihe byiza, mureke dukomeze turwane n'iyi nzara aho kugira ngo dufatanye n'inzara. Murakoze cyane.